turashimye imana kuri iki cyumweru tariki 22 kwezi kwa 11 2020. Rero turashaka kuganira ku ijambo ry'Imana, tubanje kubifuriza amahoro n'umugisha w'Imana. Ijambo ry'Imana uyu munsi turibanda kuri uyu mutwe uvuga uti Imana y'idini na Yesu Kristo. Nuvuga ngo amadini ni menshi kandi buri dini rifite Imana risenga, ariko hakaba hariho na Yesu Kristo. Idini dushatse kuri sobanura amagambo make, idini ni uburyo abantu bagiye bashiraho kugira ngo babashe gusabana n'icyo bita Imana, kugira ngo ibagire neza, ibarinde, ibahe umugisha n'ibindi. Ubwo buryo rero bwo kugera kuri iyo mana nibwo bwitwa idini. Kuko kuvaho Adamu na Eva baguye mu cyaha, noneho bakirukanwa muri Eden, mu ngobyi ya Eden, batakaje presence y'Imana, batakaje ubwiza bw'Imana. Noneho bamaze gutakaza ubwo busabane n'Imana nzima yabaremye, yaremye ijuru n'isi, yaremye byose. Noneho mu nyuma igihe umuntu yitwa Enosh amaze kuvuka, ngo abantu ngo batangira kwambaza Imana, ngo idini rero ritangiraho kubera iyo nostalgie, kukumbura ubusabane bwari buhari muri Eden hagati y'umuntu n'Imana. Noneho umwana w'umuntu atangira rero gushakisha uburyo yagaruka ku busa muri ubwo busabane n'Imana, ariko murumva yuko muri icyo gihe niwe yihimbira uburyo ashobora gusabana n'icyitwa Imana. Rero kuva umuntu ari ku isi amaze kuva muri ubwo busabane n'Imana nzima, rero yatangiye gushaka uburyo ashobora gusabana n'Imana. Niyo mpamvu rero mu mateka y'umwana w'umuntu hagiye havuka amadini menshi. Iyo usomye mu gitabo cy'Itangiriro niho ugenda ubona uko urungano rwagiye rukurikira urundi nyuma yo kugwa k'umwana w'umuntu mu cyaha no kwirukanwa mu ngobyi ya Eden, akava mu bwiza bw'Imana, akava muri presence y'Imana. Icyo gihe rero abantu uko bagiye buzurisi, bagiye bishakira uburyo bashobora gusabana n'icyo bita Imana. Igihe rero mu magambo make nicyo gisobanuro twatanga ku idini, usibye ko ijambo idini religion rifite ibisobanuro byinshi bituruka ni mu kiye gice cy'ubumenyi uhagazemo. Muri filozofi hari ukuntu badefinisa idini, bavuga idini, basobanura idini. Abasosiyologe ku byerekeye imibereho y'abantu bafite uko badefinisa idini. Rero idini risobanurwa kwinshi biturutse urwego uhagazemo, yaba muri filozofi, muri sosiyoloji, muri antropoloji, kwiga ibyerekeye umuntu n'ibindi n'ibindi. Hano rero nafashe igisobanuro cyoroshye kugira ngo tubashe kumvikana kuri iryo jambo idini. Noneho hano rero umutwe wacu uravuga ngo Imana y'idini ni Imana n'inyuguti ntoya. Imana y'idini noneho tuyigereranye n'umuntu yitwa Yesu Kristo. Uwo ni umutwe w'iri jambo ry'Imana uyu munsi. Reka rero dusome mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice bitanu. Yesu yaramaze gukiza umuntu wari umaze imyaka 38 amugaye ku kidendezi cyitwa mu ruheburayo Betesida. Rero Yesu amaze gukiza uwo muntu, noneho Abayuda baraza rero bamugwa nabi uwo muntu kubera ko Yesu yamubwiye ngo ikorere uburiri bwawe ugende. Ibyo ni byo batubwira hariya
ngo ku murongo w'umunani ngo Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya umuntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato ku murongo wa 10 nuko abayuda babwira ukijijwe bati uwo Yesu yakijije uwo mugabo, dore uyu munsi ni isabato kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe. Nawe arabasubiza ati wankijije ni wo wambwiye ati ikorere uburiri bwawe ugende. Baramubaza bati uwo muntu ninde wakubwiye ngo wikorere ugende? Ngo ari kuwakijijwe ntiyamenya uwo wari we, kuko Yesu yari yigendeye kandi hari abantu benshi. Hanyuma y'ibyo Yesu amubona mu rusengero aramubwira ati dore ubaye muzima, ntukongere gukora icyaha utazabona ishyano riruta irya mbere. Uwo muntu aragenda abwira Abayuda yuko ari Yesu wamukijije. Nicyo cyatumye Abayuda bashaka kurenganya Yesu kuko yakoraga bene nk'ibyo ku isabato. Umurongo wa 17 kugeza kuri 18 niryo jambo turi buhagarareho muri iri somo rifite umutwe uvuga uti imana y'idini na Yesu. Umurongo wa 17 rero muri iki gice cya 5 mu butumwa bwiza bwa Yohana ariko arabasubiza ati data arakora kugeza n'ubu. Iri jambo ariryo ufata ariko arabasubiza ati data arakora kugeza n'ubu nanjye ndakora. Ufatire jambo nigo rufatiro rw'ibyo turi buvuge mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 5 fata ku murongo wa 17. Data arakora kugeza n'ubu nanjye ndakora, nicyo cyatumye Abayuda barushaho gushaka kumwica kukuretse kuzirura isabato gusa, ahubwo ahora yita n'Imana ko ari se bwite akigereranya nayo. Ano turumva yuko hari umugabo wari afite uburema, hanyuma Yesu aramukiza arambwira ngo haguruka wikore uburiri bwawe witahire. Noneho amaze gukira yikoreye uburiri bwe ari waraganiwe ahura rero n'Abayuda. Abayuda tuzi ko bafite idini yitwa judaisme, nuvuga ngo Imana imaze gucungura Abisirayeli ikabavana mu gihugu cya Egiputa, noneho ikababwira ko iba Imana yabo n'abazaba ishyanga ryayo ubwoko bwayo bwera, yabahaye amategeko bakwiye kuzajya bagenderamo bubaha kugira ngo ikomeze kuba Imana yabo ibagire neza n'amasezerano menshi. Ariko mu nyuma uko imyaka yagiye ijya imbere bagiye noneho ibyari ubusabane niyo mana binyuze mu kumvira amategeko yayo nayo kabagirira neza, byaje guhinduka imihango n'imigenzo. Nuvuga ngo idini rero riba riravutse, na niyo mpamvu Yesu kenshi yabwiye Abayuda ngo mwahinduye amategeko y'Imana noneho muyahindura imihango n'imigenzo yanyu, mukaba mubaha ibyavuye mu migenzo y'abantu mukabirutisha ijambo Imana yavuze. Nuvuga ngo rero idini ry'Abayuda mu gihe cya Yesu Kristo, iryo dini ryari rimaze imyaka 1500 kuva igihe bavaga muri Egiputa, none ibyari amategeko y'Imana uko ari gusabana n'Imana yabacunguye, Imana ya Aburahamu sekuruza wabo na Isaka na Yakobo ariwe Isirayeli, byaje guhinduka idini. Noneho icyo gihe umuntu amaze gukira abo bagabo baramubaza cyangwa abo Bayuda baramubaza bati ko wikoreye uburiri bwawe ku isabato, kuko ngo hari ku munsi w'isabato, ngo uwankijije niwe yambwiye ngo ikoreye uburiri bwawe witahire. Noneho Abayuda bavuga ati ninde ngo ntiyaramuzi. Ariko mu nyuma Yesu aza kumusanga mu rusengero aramubwira ati dore wakize, ntukongere gukora icyaha utazabona ishyano riruta irya mbere. Hanyuma asubira kuri abo Bayuda arabwira ngo wa mugabo namumenye uwankijije yitwa Yesu. Noneho abo Bayuda rero bashaka Yesu rero kugira ngo bamugirire nabi,
ndetse twumvise ko bashakaga no kumwica, bashaka uburyo bwo kumwica. Murumva idini aha niho risobanuka neza. Nuvuga ngo idini, iyo umuntu amaze kuba mu idini rye, nuvuga ngo iryo dini rifata umwanya wa buri kintu cyose, kandi kubera ko idini atari umuntu, idini ari mihango n'imigenzo, bituma nta kindi gishobora kwemerwa uretse iyo mihango n'imigenzo. Nuvuga ngo idini y'Abayuda ryari ryahindutse idini ridafite umutima, kuko nta relation, nta busabane n'iyo mana yabo bwari bugihari, na niyo mpamvu nta rukundo rwari muri iyo dini. Murumva yuko sabato kuri bo ifite agaciro kurusha ubuzima bw'umuntu. Umuntu yari afite ubumuga, Yesu aramukijije, ibyo byagashimishije abantu, ariko bo ineza uwo muntu yagiriwe ntabwo ariyo bitayeho, ahubwo bitayeho kuri sabato, umunsi witwa sabato, ko bawurenze bagakora ibintu bidakwiye gukorwa ku isabato. Kenshi Yesu yababwiye ngo mumenye ibi, ngo nezererwa impuhwe n'imbabazi, je prends plaisir à la miséricorde. Nuvuga ngo imana y'ubuntu, imana y'imbabazi, imana y'impuhwe, ntabwo yari ikiri urufatiro rw'imyizerere yabo Bayuda bo mu gihe cya Yesu, na niyo mpamvu ikibazo cyabo yari sabato yishwe bayirenze, noneho uriya muntu Yesu akamukiza ku isabato. Icyo ni icyaha gikomeye cyakoretse. Ibyo kuvuga ko umuntu yagiriwe neza, ibyo ntabwo ari byo byabashishikazaga muri icyo gihe. Na niyo mpamvu rero idini mu bisanzwe ntabwo riba rifite umutima, kubera ko idini ni mihango n'imigenzo igerekeranye, umuntu akora yubahiriza kugira ngo akurure ineza iyo mana yitwa ko asenga. Hano rero idini bigaragara neza muri imyifatire y'abo Bayuda b'icyo gihe. Aho rero niho Yesu yaje kubabwira ayo magambo, kuko baje kumubaza bati ku murongo wa 15 ngo uwo muntu aragenda ababwira Abayuda yuko ari Yesu wamukijije. Nicyo cyatumaga Abayuda bashaka kurenganya Yesu, kuko yakoraga bene nk'ibyo ku isabato. Ariko arabasubiza ati, data arakora kugeza n'ubu, nanjye ndakora. Imana rero, idini ry'Abayuda ntabwo yari ikiri ya mana ya Mose, ntabwo yari ikiri ya mana Mose yaberetse, ya mana yabacunguye ikabavana muri Egiputa mu buretwa, ya mana yamanutse ku musozi Sinai bakumva ijwi ryayo, bakabona presence yayo ku musozi. Iyo mana Mose yaberetse, Imana ikabagaburira imyaka 40 mu butayu, Imana ikabayobora ikabaha amazi mu butayu, Imana ikabambusa Yorodani ikabageza mu isezerano ikabaha igihugu, Imana ikavugana nabo binyuze mu bahanuzi, Imana ikagakorana n'abatambyi. Iyo mana rero yabiyeretse mu buryo bwinshi, ntabwo yari ikiri iyo mana, ahubwo idini ryafashe umwanya w'iyo mana, imihango n'imigenzo yasimbuye iyo mana nzima yari yabiyeretse. Kuko umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo aravuga ngo Imana yavuganye na basogokuruza mu bihe bitandukanye. Reka tubasome Abaheburayo igice cya mbere ku murongo wa mbere, aravuga ngo kera Imana yavuganye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Bivuga ngo iyo mana yavuganye n'abasekuruza babo ari bari abavuye muri Egiputa mu buryo bwinshi no mu bihe bitandukanye, bari barayisimbuje imihango n'imigenzo. Na niyo mpamvu Yesu Kristo yababwiye amagambo ngo data arakora na bugingo n'ubu. Kubera iki Yesu yababwiye amagambo? Nuvuga ngo mwebwe iyo mana umwitirira yakoze kera, mwakamenye ko iyo mutayisimbuza imihango n'imigenzo, mwakabonye ya mirimo yayo yakoze nuno munsi ku Imana iracyakora. Imana y'idini yari yasimbuye imana nzima, Uwiteka Nyiringabo,
umwe yeretse Mose mu gihuru cyakumuru n'igikongoke ngo je nitwa ndiho. Iyo mana ntabwo yari ikiri imana yabo. Abayuda bari basigaranye idini gusa y'ikiyuda, bari basigaranye imihango n'imigenzo, ndetse bakakomeza kubyita ijambo ry'Imana ariko barashizemo mihango yabo n'imigenzo yabo. Rero Yesu arabwira ngo data arakora na bugingo n'ubu ngo nanjye ndakora. Yesu rero yari arababwira ngo mwarasimbuje imana nzima imihango n'imigenzo yanyu, niyo mpamvu mutakibona imikorere yayo. Kubera yuko imana n'imana idahinduka, imbaraga zayo n'imbaraga ziteka, n'imana igendana n'urungano uko rugenda rusimbura urundi. Ntabwo rero bariya bari bakiri ku rufatiro rw'iyo mana yavuganye na basekuruza babo uburyo bwinshi no mu bihe bitandukanye. Niyo mpamvu Yesu hano ari imbere y'abantu bafite idini, noneho bakaryita ko ari imana. Imana y'idini ntacyo ishobora kukumarira, kuko aba bantu imirimo y'iyo mana bitirirwa ntago bari bakiyibona. Bari bafite gusa amateka y'imana yigeze gukora. Imana yagendanye na basekuruza babo, imana yagendanye n'abakurambere babo, ariko mu gihe cyabo iyo mana ntago bari bakiyibona mu mirimo yayo, kubera yuko bari bayisimbuje idini, bari bayisimbuje imihango n'imigenzo. Niyo mpamvu Yesu yababwiye ngo mwakamenye ko data arakora na bugingo n'ubu. Iyo mana mwitirirwa ni data. Yesu yaje guhishura imana ko ari data. Yesu Kristo yari arababwira ngo iyo mana mwitirirwa mumenye ko iyo mana iri muri njye, ndi muri data na data ari muri njye. Niyo mpamvu imirimo ye muriwo murayibona muri njye, kubera ko ntabwo yigeze ihinduka. Nashaka kubwira rero Yesu niwe yaje kutubatura imbaraga z'icyaha, ariko n'imbaraga z'imyizerere itariyo, imbaraga z'idini. Uyu munsi rero abantu benshi basenga imana y'idini bakayitiranya n'imana rurema. Imana rurema ntabwo iri mu mihango n'imigenzo. Imana rurema, haleluya, n'umwuka ishaka gusabana nawe mu buryo bw'umwuka. N'imana c'est un dieu de relation. N'imana ishaka ko musabana. Yesu yaje guhishura imana ko ari data. Iyo tuize Yesu Kristo, imana idufata nka Yesu umwana wayo w'ikinege. Na nibyo Paulo yandikiye Abagalatiya arababwira ngo igihe gikwiriye gishitse umwana w'imana avuka byagwa n'umugore atwagwa n'amategeko. Hanyuma noneho agakomeza avuga ngo niyo mpamvu twebwe abizeye umwami Yesu umwana w'imana nzima, data yohereje umwuka w'umwana wayo muri twe. Uwo mwuka avuga ngo aba data, nuvuga ngo iyo twizeye Yesu Kristo twinjira mu busabane bw'imana nk'umwana na se. Idini ntago rishobora kukwinjiza muri ubwo busabane. Idini rikwereka uburyo ushobora kubana n'icyo wita imana. Rero imana ni nyinshi nk'uko amadini ari menshi. Na niyo mpamvu uyu munsi ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyabaye muri icyo gihe cy'Abayuda n'uno munsi byakomeje kubaho, kubera yuko abafarisayo barashize ariko umwuka w'ubufarisayo uracyahari. Abanyedini b'icyo gihe cya Yesu ntibakiriho ariko umwuka w'idini urahari. Kandi ukwiye kumenya yuko inyuma y'idini hari imbaraga za Satani ziyobya abantu. Imana rero iraguhamagaye uyu munsi kugira ngo winjire mu busabane n'umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. Nicyo Paulo yandikiye Abakorinto, aravuga ngo twahamagariwe gusabana n'umwana w'Imana. Twahamagariwe gusabana n'umwana w'Imana. Nushobora gusabana n'Imana nzima utari muri Yesu Kristo. Na nicyo Yesu avuga ngo data arakora na bugingo n'ubu. Iyo mana muhitirirwa mwebwe abayuda ni data, munago muyizi. Kubera yuko ubonye jyewe ababonye data, ndi muri data na data ari muri jye. Yesu niwe mana yavuganye n'abasekuruza babo muri bya bihe bya kera. Hanyuma igihe kigeze yambara umubiri ivuka nk'umwana w'umuntu. Ibyo uwitwa Sawuli ntago yigeze abimenya kugeza umunsi uwo mwami yamweretse mu nzira y'i Damasiko. Yaragiye gutoteza itorero,
hanyuma umwami Yesu amaze kumwishurira muri rya nzira niyo yaje kwandika aya magambo abwira Timoteyo ngubwira ubw'ubumana burahambaye ngo Imana kuboneka yambaye umubiri nuvuga ngo yaje kumenya ko Yesu Kristo niwe ya mana yitwa ndiho niyo ya mana yavuganye na Mose muri cya gihuru cyakumuriro n'igikongoke niyo ya mana yabacunguye muri Egiputa kubera yuko Yesu Kristo yaje kugira ngo abature abantu ibinyoma bya Satani n'idini naryo ni kimwe mu binyoma bya Satani kugira ngo abantu Satani abatere anesthesie ituvuga ngo ntago nkeneye Yesu mfite idini ryanjye niyo mpamvu uyu munsi iyo umuntu abwirijwe inkuru za Yesu Kristo icyo akora kugira ngo yikize ubwo butumwa bwa Yesu Kristo ngo nanjye mfite idini ntabwo Imana yigeze ihamagarira umuntu kuba mu idini niyo mpamvu utakwiye no kwitiranya itoro ry'Imana n'idini itoro ry'Imana n'umuryango w'abantu bizeye bose Yesu ko ari umwana w'Imana none Yesu akaba hindura ubwoko bwe ntabwo ari idini niyo mpamvu uyu munsi yakubwira ngo ntabwo abayuda b'icyo gihe bamenye ko iriya mana bitirirwa iriya mana bavuga ko basenga iriya mana bavuga ko bakurikiza amategeko yabo n'ubwo yari yahindutse imyango n'imigenzo ntabwo bamenye ko ariyo ihagaze imbere yabo muri Kristo Yesu niyo mpamvu Yesu yavuze ngo data arakora ubugingo n'ubu kubera iki mutabona imirimo ye kubera iki mutabona imirimo y'iyo mana mwitirirwa no kubera yuko iyo mana ntago mukiri kumwe nayo ntago mugisabana nayo kuko mwasimbuje ijambo ryayo imihango n'imigenzo yanyu na niyo mpamvu nta mirimo yayo mubona uyu munsi rero nushaka kubona imirimo y'Imana nzima banza umenye ko Imana yari nyijuru n'isi igiye kigeze yaje muri Yesu Kristo imirimo y'Imana ikorerwa muri Yesu igakorwa na Yesu Kristo haleluya na niyo mpamvu uyu munsi Satani ashuka abantu iyo batagumye mu byaha byabo gusa none bagakanguka mitima nama yabo yo kumenya ko Imana yabiriho none bagashaka kuyimenya Satani ahitaba iyobora akabashorera mu idini kugira ngo noneho ababwire ko ari ibyo birahagije idini nta bugingo ritanga idini ntabwo ribatura umuntu ahubwo riramuboha idini ntabwo riguha kubona imirimo y'Imana kubera ko idini nta buzima rifite iyo ukomeje gusomega igice cya Yohana bice bitanu Yesu aravuga ngo nk'uko data afite ubugingo muri we yahaye n'umwana kugira ubugingo muri we kandi abuha uwashaka iyo ukomeje kandi gusoma Yesu aravuga ngo data nta muntu n'umakiri imanza ahubwo imanza yazirekeye umwana kugira ngo bose bubahe umwana w'Imana nk'uko bubaha se abo wari warabazana muri revelation ari warabakurura ngo abazane mu ishukirwa bahumuke bamumenye uwo ari we hanyuma noneho arakomeza avuga ngo igihe kizageraho abantu bazumva ijwi ry'umwana w'Imana n'abapfuye bazaryumva ngo bazabaho Yesu arabereka ko ari we mana nta kindi kiremwa gifite ubugingo bwo gutanga muri cyo nuvuga ngo ikitwa ko gifite ubugingo cyose cyabuhawe na n'Imana nzima nuvuga ngo ubuzima butangwa n'Imana Imana yituma agashishi kabaho Imana niyituma ibimera bimera Imana niyituma ibifite ubuzima bishobora kuba bizima Imana rero nzima niyifite ubuzima na niyo mpamvu Yesu hano muri iki gice gatanu ari warabereka ko Yesu ari Imana nubwo ari mu mubiri wabo nuko yaje kugira ngo atwiyegereze atwishure tumumenye niyo mpamvu Yesu yitwa Emmanuel Imana iri kumwe natwe uyu munsi rero nashaka kukubwira ngo strategy ya Satani amayeri ya Satani ni yayandi nkuko yafungiranye bari abayuda bo mu gihe cya Yesu hashize imyaka 2000 akabafungira mu idini bakomeza kwirata Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo kandi barayitaye kandi bafite idini mu ishimbo cy'Imana Yesu yaje kugira ngo abahumure abereke ko Satani yabibye ntago bagifite ukwizera kuzima ntago bagifite Imana nzima ahubwo bafite idini ritabasha no guhagurutsa ikirema biriya bitangaza yarabikoze abereke ko Imana ntabwo yahindutse iriya mana yacinzira mu nyanja itukura ntabwo yigeze ihinduka imbaraga zayo niziteka impuhwe zayo niziteka
urukundo rwawe n'ugwiteka. Ariko rero Satani ntabwo ashobora kurekeraho kufata abantu bashaka Imana akabereka idini, ko Satani arabizi ku idini ntabwo ryagira icyo rimanira umuntu, kuko idini ni uburyo umuntu ashobora kwihimbira bw'imisengere y'icyitwa Imana. None uyu munsi nk'uko umutwe w'iri somo ufata mu ruhande rumwe Imana y'idini na Yesu, nashaka kukubwira ngo buri dini ryose rifite Imana isengwa muri ryo, ariko Imana nzima ni Imana rukumbi. Iyo Mana nzima ni imwe, niyo yaje muri Yesu Kristo w'i Nazareti. Na niyo mpamvu aho nyuraga hose n'abadayimoni baratakaga ngo turakuzi. Haleluya. Abadayimoni bari bazi ko Yesu ni rurema. Niyo mpamvu uyu munsi nkubwira ni reba neza muvandimwe, nuwe warasimbuje Imana nzima idini ukaba ufite imihango n'imigenzo gusa, hanyuma ukizera ko ufite Imana nzima, ahari Imana nzima Imana irakora. Haleluya. Kubera ku Imana ni umwuka, Imana irakora kuko ni Imana nzima. Ariko idini riraboha, rirahuma abantu, kandi idini akazi kayo ni ukugutera ikinya mu mutima nama wawe, ntuzigere wibaza ko udafite Imana. Uyu munsi rero miliyari z'abantu bafite idini aho kugira Imana nzima. Rero uyu munsi Yesu arashaka kukubohora Imana y'idini, kugira ngo winjire mu busabane n'Imana nzima binyuze muri we, kuko Yesu ni we nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntushobora kugera ku Mana utanyuze kuri we. Uyu munsi nashaka kukubwira yuko idini biroroshye cyane ku muntu agisangamo, kubera yuko umuntu igihe cyose muri kamere y'icyaha kuvaho Adamu na Eva birukanywe mu bwiza bw'Imana, umuntu avukana kamere yo gushaka uburyo yakwegera iyo Mana. Na niyo mpamvu n'abakristu babwirijwe iby'ubuntu bwa Kristo, yuko dukizwa kubw'ubuntu binyuze mu kwizera. Ibyo ntabwo byavuye kuri twe, n'ubuntu Imana yatugiriye, ariko abantu ntabwo bagumaho, bakwiye kugira utundi bongerezaho kugira ngo bumve mu mitima yabo yuko bemewe n'Imana, kubera ko ni kamere twarazwe n'umuntu kuko yaguye mu cyaha akavumbugiza bw'Imana, yaturaze kamere yo gushaka uburyo bwacu twakwegera Imana, twanezeza Imana, twakwatira favere y'Imana. Ariko nashaka kukubwira yuko imisengere yawe yose, ibyo wakora byose, ntago bisimbura ubusabane wabona muri Kristo n'Imana nzima, kubera yuko niwo honyine Imana nzima wayibonera, na niwo nyine wabona imikorere yayo. Urashaka kubona Imana ikora mu buzima bwawe? Tandukanya Imana y'idini na Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe shusho y'Imana itaboneka. Imana yaremye byose tutabona yaje mu ishusho ya kimuntu, ni Yesu Kristo w'i Nazareti. Na niyo mpamvu iyo tumaze kureka byose twibwiye yuko ari ukuri kubyerekeye Imana, hanyuma tukizera Imana muri Yesu Kristo, tutangira kubona rero Imana nzima ikora imirimo yayo. Na niyo mpamvu Yesu yavuze muri Yohana ibice 5:17 ngo Data arakora na bugingo n'ubu nanjye ndakora. Abo bantu rero barasitwajwe no kumva yita Imana Data ngo akigereranya nayo, kandi aho ari warabereka yuko iriya Mana yabakuye muri Egiputa abasekuruza babo niyo Mana irivugana nabo uwo mwanya mu mubiri wa kimuntu. Na niyo mpamvu igihe Anania, umwigishwa wa Yesu witwa Anania yabaga Damasiko, agiye gusengera Sauli, igihe yamaze guhura na Yesu yinjiye Damasiko yahumye, yaramubwiye ngo Sauli muvandimwe, ngo Imana yarakwiyeretse ngo umenye ukuri. Ukuri rero ni Yesu Kristo, niwe Mana y'ukuri. Hanze ya Yesu nta Mana nzima iriho, n'abadayimoni n'amadini gusa. Kandi mumenye ko idini ntabwo ari imihango n'imigenzo gusa, rihishwemo umwuka wa Satani. Kandi biroroshye ko umuntu abwirizwa ibya Yesu agakizwa iyo adafite idini yishingikirije, ariko iyo umuntu afite idini rye akomeyeho
biragoye ko yakira Yesu ko Satani aramubwira wowe urafite idini ryawe. Nashaka kugira ngo Yesu ntabwo ari idini. Nubwo Bibiliya ivuga muri Yakobo ngo idini ryiza ngo ngusura abarwayi gufasha abapfakazi n'ibiki, ariko abo bari baravuga imirimo ituruka mu kwizera Imana nzima, ariko ntabwo ari guhamiriza ku muntu akeneye idini. Ni ukuvuga ngo imirimo iserura ukwizera umuntu afite mu Mana nzima, nibyo Yakobo avuga. Kuko abantu benshi babanyedini cyane cyane bakuru b'amadini bitwaza ijambo riri muri Yakobo ngo haranditswe ngo ngo idini nyakuri, nibamenye etimoloji, nibamenye ni iryo jambo aho rituruka, bamenye icyo risobanura. Ni ukuvuga ngo iyo hano muri Yakobo bavuze ngo idini nyakuri, nago baba bari barahamiriza ko umuntu akeneye idini, bari barahamiriza imirimo y'umuntu yitwa ko yizeye Imana nzima, imirimo ikwiye kumuranga. Ariko si ukuvuga ko idini ari ryo umuntu akeneye. Umuntu akeneye ubusabane n'Imana nzima binyuze muri Yesu Kristo, kuko niho Imana yihishuriye umwana w'umuntu. Nta handi revelasiyo y'Imana wayibona Imana yuzuye igihe gishitse ni Yesu Kristo. Niyo mpamvu iyo usomye Abaheburayo igice cya mbere nk'uko twayibonye ugakomeza kuza ku murongo wa kane, barakubwira ko mu gihe cy'iherezo muri ibihe bya nyuma Imana yishuriye abantu binyuze mu mwana wayo. Haleluya. Na niwe yaremesheje byose, ikamubwira kuba samuraga wa byose, ikamuha izina riri hejuru yandi mazina yose. Mu gusoza rero nashaka kukubwira ngo ukeneye kugira ukwizera kuzima mu Mana nzima, kandi iyo Mana nzima iri muri Yesu Kristo. Na niyo mpamvu utabona imikorere y'Imana mu buzima bwawe kubera ko ufite idini gusa, ufite imihango n'imigenzo yawe, ufite imisengere yawe. Ibyo rero ntabwo bishobora gutuma Imana uyibona. Ibyo Pawulo yabwiye Abagalatiya bamaze kureka ukwizera kuzima mu Mana nzima binyuze mu butumwa Pawulo yababwirije, none bagahindukira imihango n'imigenzo, abakozi ba Satani baje nyuma bakababwira ngo yego, nubwo Pawulo yabigishije ko ubuntu buhagije ariko mukeneye n'imihango n'imigenzo y'inini ya Mose. Pawulo rero niho yababwiye ngo Abagalatiya bapfafa n'indi wabaroze ko mwabwirijwe Yesu kandi Yesu wabambwe, hanyuma mukabona imirimo mukabwa ubuntu mukabona imirimo ye. Ngwese uwabahaye umwuka yabahaye umwuka wera binyuze mu mirimo mwakoze? Ngwese ikora ibitangaza muri mwe ibikoreshwa n'imirimo yanyu, cyangwa ni bwa buntu bwayo bwo muri Kristo butuma ikora? Umwuka wera mwakiriye nuko mwari mwakoze imirimo myiza, ari imihango n'imigenzo yashimishije Imana, kugira ngo Imana ibahe umwuka wera. Rero uyu munsi Imana iraguhamagariye kumenya gutandukanya Imana y'idini n'Imana nzima muri Yesu Kristo. Aho ni uri butangire kubona imirimo yayo kwitigeza ihagarara, ko imirimo yayo nabuga ngo n'ubu iracyakoreka. Yesu aracyakora, Yesu aracyakora ibitangaza, Yesu aracyabohora, Yesu aracyababarira. Haleluya. Yesu aracyakinzira aho itari, Yesu aracyahamagara ibitariho nk'ibiriho bigaseruka, Yesu aracyakora imirimo ye nk'uko yayikoraga. Kubera ko Yesu uko yararejo ni kwa kiri no munsi ni kwa zahora iteka ryose. Kadusenga Imana. Mana urakoze kuri iri jambo, uhumura abantu bawe batandukanye Imana y'idini nawe, batandukanye imihango n'imigenzo y'imisengere no kwizera kuzima mu Mana nzima. Igihe mwami kiri bugufi yuko ugaruka, ariko Satani aracyayobya imbaga akabereka idini kugira ngo bahishe Imana nzima no kwizera kuzima. Haleluya. Kutuma Imana ikora igihe cyose hari abantu bayizeye ukwiri muri Yesu Kristo. Urakoze mwami, iri jambo kingura imitima y'abantu kugira ngo baryizere kandi ribahumure, binjire mu busabane n'Imana nzima mu cyimbo cy'imihango n'imigenzo y'idini ryabo, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ukeneye kurushaho gusobanukirwa, urifuza inama, waduhamagara
0784 86 18 00 ndetse na 0788 86 00 55 cyangwa ukatwandikira kuri info@bitechurches.net.